Shabadashtia. Wahageze. Komera komera. Komera cyane. Makuru makuru. Sawa utubereye. Bari bagwe n'agacupa. Niba bakampaye. Serve. Nainzara agacupa harambe n'isomero. None iki se boss bandi? Nzanira ka gatanu. Gashishe se boss cyangwa konje. Kaniri ishyushyu gusa mu mugoroba babona nanywa inzoga ishyushye koko. Naga ni ngo nyinshi ariko. Yandana gashyushye. Shabadina mubaza kana. Tubiki boss. Nzewe mu gatanu n'ubundi. Si arishyushye se? Arishyushye. Sawa. Muzana agakesi. Agakesi? Uzashyira ndari 12 nzibone. Okay. Nukuvuga ngo Shabadashiti yanjye. Uyu munsi ni wanjye nawe. Ndashaka kugura inzoga ukaza gutafasha gutyo ngo zitameneka. Izi ni zimara turazana izindi. Murakoze. Acyumvise ari kubakira. Shabadashiti yanjye. Murakoze cyane. Shabada rero ntugira ngo uburanago hamagara ibusa. Harakadira muretse gukina gacamo. Muretse kwa kudufaranga kuri popirere. Ngira amahirwe baratuma. Bamaze gutuma abana b'imikenera akamoto. Ko shaka no gukora ka business. Kamoto bamaze kukama akaguzanyo ka miliyoni nizo. Miliyoni? Urumva nta gafaranga tubutse. Ubwo nubishoje naguzemo akamoto maze nguramo akamoto mu rugo madamu mushingira ka business ariko ndatekereza n'umuntu inshuti yanjye ejo hazamenya ko nabonye udufaranga tudashira no kugura agacupa no babyaba ari ikibazo nuko muri make ikitumye nagwamaga kugira ngo duhure hano twisomera agacupa najya kubwira amakuru ejo ni nahomba cyangwa se akakibazo cyo kubura ubwishyu ushobora no kuza kwirukira kanguriza nk'ijana ngarira ko nakwishyura ariko Imana izafasha twishyure muri make ni cyane nashaka kugira ngo mbe nakivuga nk'inshuti yaje ko ntago nareka kubikubwira rwose ubundi twisomera agacupa rwose kugeza ibwo igihe wumva akanyota gashize. Ni byiza murakoze cyane kuko bigaragaza kuri inshuti kuko nzirikanye uyu munsi rero ndanywa ndanabishoboye ko n'icyo kumuntu ugira ikibazo ikiyese nyirangiza ubwende uwo munsi nige nawe urataha ufashe ruye muzitagaruka rwose murakoze cyane nicyo nifuzaga aho nkungane n'ikindi bane nushaka kuguza uzambwe nzakwereka inzira naciyemo naho udufaranga twiteze imbere twese nabona ibyo byiza nkareka kukubwira koko oya rwose aguza kumuhambira mba seriveri uramenye ntube kure ndahari rwose shiri inzoga zishira uzana izindi ikindi nyine nyifata kanaho njyewe magapeti reka mbara ko mufata ntacyo ugafate eka abyeri mwana shonde n'ibyo ushobora gutuma nsinda usebera sobanutse mwagose rwose sawa ntabwo ndi bukubekure pe ikindi rero Shabade ndakumva nta nubwo tunabona n'inzoga twenyine murahamagara n'umugore tuze no gusangira amafaranga ntazamara nashatse muri inshuti tuzasangira n'inshuti n'umuryango none sisi amakuru y'iminsi ko wabuze uretse kumbaza amakuru mbanze n'iki cyakasha uzi izuba risigaye riri ahangaha
Ngihorere wewe se kuba wibereye mu nzu wabyirwa. Mu nzu hese mba nagiye gushabika wa mwana w'umukobwa we ntuzi by'iki gihe. Ntabwo umuntu ugera kuzuba sarcyo shano ukagembeshya. Oya. Ntese bimeze bite? Ni kwa kundi n'ibyanjye bihora gutya. Simperuka ne ruguru kabari ngo mfumwa gafanta nanagusuhuza. Narakubuze. Ibyihorera bigenda bijya hese ku iby'iwanjye byazanjye. Urabizi ko nakubwiye ko mbanye n'umugabo wanjye. Amafaranga arayafata akigira mu bintu ntazi. Urabizi ko yiguriye moto kandi dufite credit. Ubu ndi kuranga nkabona banki nyine igiye kuza guteza. Ubu nabuze ikintu nakora mpamvu nje kukureba. Banki yo nta mikino. Iraze gateza ugasigara uriremba urwubonye. Nyine ubu byancanze na mpamvu. Nuvuga ngo rero cyana kuri reba kuri nuko nyine kandi abantu bireba ngo nawe kunura mugabo nakuze byo gukura pakuba yabonye ifaranga ubwo kandi nitwe ucuruje akadukwaka cyane. Amafaranga ya banki nta mikino ugomba kuyagiramo. Ubu yafashe ho guti ngiye kuzunguza ndebe ko natera imbere udufaranga nyigenda nubika. Abagabo ku ifaranga akubita moto umugeri ubundi yarangiza akigendera. None se nkore iki? Aho bonye inkumi nziza no twadufaranga nawe urabyumva. Wowe rero urinduye mwana wa mama uwanye se wasubirayo. Nanjye nibyo ndi kwibaza. Menya ubwenge rero ku munsi ureba amafaranga wungutse urebe nayo uzigama. Nta n'ikibintu bamo kandi ubwo ngubwo. Reka da cyo mbwira ahubwo. Ego mana yanjye. Nzigame gute? Ubundi umugore buri munsi abagomba kuzigama byibura nk'ibihumbi 5 ku munsi kugira ngo ejo ikibazo ni cyiza cyangwa n'iyunguzanyo regawana yishyurira. Umugabo akazashiduka warayishyuye. Ese ubu nari mfite akantu k'agatekerezo. Wajya nzana amafaranga ukayambikira nkakuraho 5 wenda ku munsi ukayambikira. Nta kibazo. Urabizi ko nkwizera nk'inshuti yanjye kuva mu bwanjye. Ngiye nagufasha urindushye. Nagufasha ariko kugira ngo uzangare nkureba isimbi nanjye byambabaza gahinda kazanyica. Buri munsi ujye ubizirikana utitaye ngo wahombe. Kanje nyaguha Nzaye kubikira. Nimbona agiye kugwira, nimbona agwiriye zayifatanya cyane kuri banki n'imbere je zitazayarya. Okay. Nta cyaragura inshuti nziza. Muntu wese abagabo ko biki gihe ariko bameze utamenya ubwenge kumwe bajya babivuga. Natwe tuzaba dushaka tuzabibona. Singaho se naburi mu kwareba. Hano. Ngaho nyine. Alice rero kira kigabo kivuye hano urakibonye? Ndakibonye man. Nungutse indi nama. Kokana. Fata prudence. Kuyo tugiteranye kuri boss. Duteranye mabuze muri mugabo kuri boss. Fata prudence. Kana ni keza cyane. Dukeye. Turimo n'agafuro kawo. Njyane mu cyumba. Wowe uragenda ushyira imbere y'igitanda. Nurangiza ugenda nyari ku buriri. Nurangiza kuhanyara. Bosi ntaza akaryamba kumva hatose. Arahita abyumva abikeke kubera ko abagabo bafitanye ikibazo. Kana niko. Yaranambanganye muri. None humva nkubwire ikibazo mufitanye urakizi.
noneho arahita ahindukira nabona ya Prudence hasi ahita abikeka. ako kantu ni komande sibyo Urabikora cyane urabikora cyane kanze ahubwo ngende imiti mbikora sawa Yatayibona ari hano. tugende nguherekeze. papa ari mwiriwe yego amakuru se kutashya kare numvise ntameze neza ariko reka mbe nduhutse wabaye iki se mugabo mwiza n'umunaniro nagize mu kazi yewe ndaje nkurebe ugiye mu cyumba nawe ndabona nenda gusoza ndaje nkurebe umbwire uko byagenze shaka ndabigutuye cya gitabo kivuye hara wakabyara ibi ni ibiki koko sha tindebe kaba bizanye ayayayayaya iki ni cya kigabo kivuye hano kimwe mwita mu manejya ndabica we ndabica ntibangira we ntangira ko madamu ibi ni ibiki umugore w'indaya gusa ntabwo no kukwica ndakubabariye nta soni gusa uzabyongera uzambona